Kuki mutamenya abo muri bo bantu b'Imana? Mbese ntimuzi ko muri abararwa b'ubwami? Mbese ntimuzi ko muri abambasaderi? Ikaze mu ndirimbo y'umunsi, mwene data. Nta kintu kibabaje nko kuba uri ambasaderi w'igihugu, maze igihe cy'isarura kigeze, maze igihe cyo gutaha abakozi batashye, wowe ntuhabwe ibihembo byawe kubera ko utitwaye neza. Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo: "Nuko rero abantu bajye badutekereza ko turi abakozi ba Kristo, ngo n'ibisonga bye byeguriwe ubwiru bw'Imana, ngo kandi bishakwaho kuba abanyamurava." Yesu agufashe kubyumva, amen. Kuki mutamenya abo muri bo bantu b'Imana? Mbese ntimuzi ko muri ba ambasaderi muhagarariye igihugu cy'ijuru? Abanyamahanga mubwiriza. Abo mubwirije mubamenyesha iby'iwanyu. Kuki mutamenya abo muri bo bantu? Kuki mwitesha agaciro? Mbese ntimuzi ko muri ba Erega ambasaderi muri ab'igiciro. Muhagarariye.